kuri hano hano wachie kuhira rimge. Mambo vipi jamani taroki abansi na kubanchirira nya abamenye na kubanchudika nyao wundi mbjoreso banyi taroki na yinitini akasoba ane baga shize kuri bife roki na abandi nyama ayue. Wampagarika nahawe imbaraga guturuka mu ijuru ndahagarika buri kibi cyose cyanyitambika imbere buri kibi cyose ndagihagarika ina mu izina ry'Uwiteka ndahagarika buri muntu wese waturuka mu mugi aje gutwara gakondo yacu iyi ni gakondo yacu yo mu ishyamba nta muntu waza kuyitwara ngatwara ubukungu bwacu ndahagarika buri umwe wese ushaka kudukoroneza ushaka kugira ngo dusenge ku cyumweru kandi gakondo yacu ivuga gusenga ku munsi w'isabato isabato y'umunsi wa karindwi nta muntu numwe waza hano muri iri shyamba ngatware gakondo yacu tugomba kuyikomeraho tugomba guhagarika buri umwe wese watwitambika imbere ashaka gutwara ubukungu bwacu ashaka gutwara imyizerere yacu ntago tuzasenga ku cyumweru tuzajya dusenga ku isabato dusenge ku isabato y'umunsi wa karindwi gakondo yacu ivuga yuko tugomba gusenga ku munsi w'isabato y'umunsi wa karindwi uwo munsi niwe tugomba gusengaho nta muntu uzaza mu ishyamba ngatwa
atware gakondo yacu, atware ubukungu bwacu, atware ubwenge bwacu. Burumwe wese uzajyuza hano mu ishyamba ashaka gutwara gakondo yacu, tuzajya tumuhagarika mu izina ry'Uwiteka, mu izina rya marayika ukomeye, mu izina rifite ubutware, mu izina ry'Uwiteka, mu izina rikomeye. Nta muntu n'umwe waduhagarara imbere. Gakondo yacu yo mu ishyamba tuzayikomeraho. Nta muntu n'umwe uzaturuka mu ishyamba ngo azatware gakondo yacu. Gakondo yacu tuzayikomeraho, tuzaguma mu ishyamba. Nta uzadutegeka, nta uzatubwiriza ibyo tugomba gukora. Tuzajya dusenga ku isabato y'umunsi wa karindwi, ntago tuzasenga ku cyumweru, ku cyumweru cy'inyamaswa, ku cyumweru cy'ikigirwamana cy'izuba kiroma mu Butaliyani. Ntago tuzagisenga icyo kigirwamana cyo ku cyumweru. Tuzajya dusenga ku isabato y'umunsi wa karindwi. Isi ikomeraho, nta muntu n'umwe waduhagarara imbere. Tuzakomera ku isabato, tuzayikomeraho. Nta muntu n'umwe watwitambika imbere. Iyi niyo gakondo yacu. Tuzajya turwanya buri umwe wese waturutse mu mujyi aje kutunaniza. Tuzajya tumurwanya. Iyi ni gakondo yacu. Gakondo yacu. Ntawe uzatwara imari zacu zo mu ishyamba. Ntawe uzatwara imbaraga zacu zo mu ishyamba. Nta muntu n'umwe ugomba kutuzanira icyumweru ngo tukiramye. Twebwe tusenga ku isabato y'umunsi wa karindwi. Nta muntu n'umwe waduhagarara imbere ngo atume dukurikiza gakondo y'iwabo, gakondo y'iwacu. Ndi kumwe na marayika w'Uwiteka Mikayire. Nta muntu n'umwe wabasha kuduhagarika. Ndi kumwe na Mikayire. Ndi kumwe na Gaburiyeli. Ndi kumwe n'abamarayika b'Uwiteka baturutse mu ijuru. Tugiye kurwanya buri kimwe cyose, buri kimwe cyose gishaka kunaniza ikiremwa muntu. Buri muntu wese akeneye umudendezo no guhitamo kwe. Buri muntu wese akeneye umudendezo wo guhitamo. Turi kumwe na Mikayire na Gaburiyeli kugira ngo turwanye ikibi cyose cyaturutse mu mujyi, gishaka kuza gutwara ubutaka bwacu, gishaka kuza gutwara gakondo yacu, gishaka kuza gutwara umudendezo wacu. Nta muntu n'umwe uzaduhagarara imbere. Tuzajya dusenga ku isabato y'umunsi wa karindwi. Ntago tuzasenga ku cyumweru cy'inyamaswa. Ntago tuzakiruhukaho icyo cyumweru. Ntago tuzakiruhukaho. Ntago tuzagisengaho, kuko turi kumwe na marayika w'Uwiteka. Turi kumwe na Mikayire, Gaburiyeli. Turi kumwe na marayika ukomeye cyane. Turi kumwe na Gaburiyeli. Turi kumwe na Mikayire. Turi kumwe n'ingabo zo mu ijuru. Turi kumwe n'abasirafi. Turi kumwe n'ibizima bine. Turi kumwe n'abakuru 24. Turi kumwe n'abamarayika bakomeye cyane. Turi kumwe n'ingabo zikomeye z'abamarayika. Nta muntu n'umwe watubuza umudendezo wacu. Nta muntu n'umwe waduhagarara imbere. Turi kumwe n'abasirafe. Turi kumwe n'ibizima bine. Turi kumwe n'abakerubi. Turi kumwe n'abamarayika. Turi kumwe n'ibizima bine. Turi kumwe n'abakuru 24. Nta muntu n'umwe waduhagarara imbere. Turi kumwe n'abasirafi. Turi kumwe n'ingabo zo mu ijuru. Turi kumwe n'abakerubi n'ibizima bine n'abakuru 24. Turi kumwe n'abamarayika. Nta muntu n'umwe waduhagarara imbere. Dufite imbaraga zidasanzwe zo mu ijuru. Tuzajya dusenga ku isabato y'umunsi wa karindwi. Isabato y'umunsi wa karindwi itwibutsa iremwa. Isabato y'umunsi wa karindwi
karindwi niyiduhuza n'Imana. Isabato y'umunsi wa karindwi niyitwibutsa ko Imana yaremye ijuru n'isi. Isabato y'umunsi wa karindwi niyihuza Imana n'ikiremwa muntu. Isabato y'umunsi wa karindwi mu ijuru tuzajya tuyiruhuka, ku munsi mukuru wo kuririmba tuzajya turuhuka. Tugeze kuri Yorodani ku nshuro ya kabiri tugiye kwambuka, tugere muri Kanani yo mu ijuru. Nimusohoke muri Babuloni, nimusohoke muri Yeriko, dore Yeriko igiye kugwa, nimuyisohokemo. Nuko marayika wa gatatu avuga ijwi rirenga ati, nimusohoke muri Babuloni, mukomeze isabato y'umunsi wa karindwi, kuko tugiye kwambuka ku nshuro ya kabiri tukagera muri Kanani yo mu ijuru. There is destruction of the world it to come. There is destruction of the world it to come. There is destruction of the world it to come. There is destruction of the world it to come. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi, mu kwezi kwa cumi ku itariki mirongo itatu n'imwe, amadini yose yo ku isi yasinyanye na Papa isezerano ry'ubufatanye. Eri na White na Martin Luther batubwiye yuko igihe nk'icyo ngicyo nimubona kigeze, amadini yose yaturutse kuri Martin Luther agasinyanya isezerano na Papa, muzamenye yuko isi igeze ku mahenuka. Niko bimeze muri iki gihe, turi mu gihe cy'umubabaro wa Yakobo. Igihe Yakobo yatahaga agiye iwabo, Esawu mwene se yaramuteye, amuterana n'ingabo magana ane, baramutera bamuterana n'amahanga yose. Nuko Yakobo arasenga mu ijwi rirenga ati, Mana ntabara, unyize Esawu waneye. Esawu yari yamuteranye n'amahanga yose n'isi yose. Turi mu gihe cy'umubabaro wa Yakobo. There is destruction of the world it to come. There is destruction of the world it to come. There is destruction of the world it to come. Of the world it to come. Iyi si irimo gusaza, iyi si igiye gukunjwa nk'uko bakunja umwambaro. Siyansi yarabivuze, Anthony Fauci uhagarariye siyansi ku isi yaravuze ngo bitarenze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi iyi si igomba kurimbuka nta gihindutse. Martin Luther na Ellen White bahanuye imyaka ibihumbi bitandatu. Iyo myaka ibihumbi bitandatu itangira kubarwa igihe Adamu na Eva bacumuraga. Iyo myaka ibihumbi bitandatu izashira mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi, bitarenze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe. Iyi si igakunjwa nk'uko bakunja umwambaro. Iyi si irashaje, igiye gukunjwa. Petero wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa cumi kugeza ku murongo wa cumi na gatatu, ibyahishuwe igice cya makumyabiri na rimwe, Abaheburayi igice cya mbere umurongo wa cumi kugeza ku murongo wa cumi na kabiri, Yesayi igice cya mirongo itanu na rimwe umurongo wa gatandatu.